Ibihe byiza. Nanone turi hafi na ADEPR, hepfo neza ya Bambone yo mu Byahi. Ahantu tuje kubereka urupangu rwiza rufite ubuso 500, rufite ibice bibiri. Igice kimwe gifite kadasitere irimo amazu abiri, hakaza ikindi gice gifite ama annexe yose, muraza kuyareba. Hano hantu hose turi kuhagurisha ku giciro turaza kubabwira. Karibu tubereke imbere. Umaze iminsi utekereza ahantu washora ukajya winjiza amafaranga ku munsi kandi nawe ubamo. Iyi ni investment nziza yakuvana ahantu ikakugeza ahandi ku giciro gito cyane. Urakizana tuguhereze. Aha hantu ni hepfo ya Bambone yo mu Byahi, aho abafundi bahagarara, cyangwa se hino gato ya ADEPR. Dore aya mazu yose harimo amazu ane, imiryango ine. Iyi miryango yose yinjiza amafaranga. Iyi nzu nini iri mu gice kimwe ifite ibyumba bitatu na salon, kandi ikagira umwanya wa salle à manger, douche na toilette zo mu nzu. Iriya yindi ifite ibyumba bibiri na salon, n'izi zigiye zigira bibiri ndetse na bitatu. Murabona ko ari ahantu heza, hari igicangarayi kandi hari isuku. Ama toilette arahari, harimo toilette ebyiri ndetse na douche ebyiri. Muduhamagare kuri 07838755. Ni nimero itishyuzwa, ni 6070, toll free. Muze tubereke ikindi gice, twinjira no mu nzu. Iki gice ni igice cya kabiri. Tuvuye kuri gate ya mbere, tugeze kuri gate ya kabiri. Iyi gate irimo amazu abiri. Inzu twakwita ko ari principal ifite ibyumba bitatu na salon, douche na toilette birimo. Mu gipangu hose turaza kubereka akavideo keza, ni amapave, ikaba isize amarangi, imeze neza. Muri make watangira kwinjiza amafaranga mu gihe wagura aha hantu. Ikindi, ushobora kubamo muri iki gihande, abapangayi bakaba muri kiriya kindi gihande, ugakomeza ubaho ukonsoma kuyo washoye kandi naho uhinjiza umunsi ku munsi. Duhamagare kuri nimero itishyuzwa 6070, cyangwa se duhamagare kuri 07838755. Ni Gisenyi Komisiyoneri, turahari ku bwanyu. Turashaka ko umuturarwanda wese agira UPI imwanditseho, kandi bizashoboka cyane ku bw'ubufatanye bwacu namwe. Mu Rwanda hose turahakorera, n'ibihumbi magana angahe cyangwa miliyoni zingahe twakubonera ahantu tura muri uru Rwanda rwacu. Turabibutsa ko uru rupangu rwose ruri séparé, hahandi twahereye tubereka ndetse n'ikindi gipangu twaberetse hari séparé. Igice kimwe ushobora kukigura ukwacyo n'ikindi ukakigura ukwacyo. Hose hamwe turashakamo miliyoni 82 z'amanyarwanda. Hanyuma ushaka igice kimwe, urumva ni 41. Kandi kuri icyo giciro, ahantu nk'aha hari amashuri, hari ibitaro, hari urusengero, hagendeka n'imodoka ngufi irahagera, hafi na kaburimbo muri metero 50, hagati ya 150, ntabwo ari menshi kuri icyo giciro, 82 z'amanyarwanda. Turabakunda cyane.